Rwanda rwacu turashaka ko Ruda aragira umurwa mukuru. Abadafite imishoro ya miliyoni 5 tugomba kubakuriraho imisoro bakazaza. Bakaba bashaka imisoro bakazayishyura bayibonye, kandi akatukuriraho, akatwubakira amavuriro, akatwubakira amashuri, akatwubakira amaduka, akatwubakira amasoko, akatwubakira amazu yo kubamo, akatwubakira n'ibindi byose. Abadafite amazu akayabaha, akaha n'abandi badafite amazu bose, pana kuvangura ngo aba ngaba nibo ngaha amazu, bose agomba kuyabaha. Kandi akaduha n'amamodoka yo kugenderamo atugeza aho dushaka hose, pana guha abashaka abandi akabareka. Agomba kuzaza aduha twese tukagenderamo, ntavangure abagenderamo bose. Azakuraho imipaka hose muri Afurika no mu Rwanda, agere mu bihugu byose akureho imipaka yose. Azubaka ibibuga by'indege byinshi mu Rwanda, muri Afurika, ibihugu byose azabyubakira umurwa, abigire umurwa mukuru. Azateza u Rwanda umurwa mukuru, azateza u Rwanda umurwa mukuru no muri Afurika hose azahagira umurwa mukuru. Kandi azadukuraho imipaka hose mu Rwanda, muri Afurika hose, Uganda, aho badafite imipaka tugomba, abaruda bazakuraho. Abana b'imfubyi batagira amashuri azabaha amashuri, n'abazererezi azaza abavana mu buzererezi abajyane mu mashuri, bige bamenye ubwenge, bagire umurwa mukuru mu Rwanda hose, nabo bagire inshingano zabo. Bafite akazi bose agiye kuzabashakira akazi, ufite akazi akagera muri miliyoni 3 agomba kugasaranganyamo abantu bane, kugira ngo buri hantu hose bafite imisoro kugira ngo bose bagire umurwa mukuru mu Rwanda hose, no muri Afurika, mu Rwanda, Uganda, ibihugu byose na Kenya irimo hose, mu Bwongereza bose agomba kubahigira imirimo. Murakoze, murakarama, amen. Byose munihanganire, ni akaruda gato katarafata indangamuntu, ndaje.